Manishimwe Gilbert ni umwana uri kuzamurwa n'uwitwa Rugaju Rigane ndetse na Faustino. Ni umwana washakiwe ikigo ahitwa Collège Doctrina mu murenge wa Ndera kabisa. Tugiye kuganira byinshi kuri we, turebe uburyo yapanze ikipe ya APRFC izabihangana n'ikipe ya Pyramide. Yapanze ikipe ya APRFC 11 bashobora kubanzamo bakaba bahishitike ikipe ya APR. Ikindi kandi yasesenguye ikipe ya Rayon Sports, agenda agaragaza uburyo Rayon Sports yakoresha kugira ngo ibe yasezerera ikipe ya Al Hilal Benghazi. Nibyo tugiye kuba tuganira muri iki kiganiro cy'usabwa nuko cyumva cyose kugira ngo wumve ubusesenguzi budasanzwe kuri uyu mwana Manishimwe Gilbert ukomeje gutangaza benshi. Reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza abakunzi ba Wezo TV Show ni TIG Tura Musique nkuko bisanzwe, kandi subscribe kugira ngo ibiganiro tubagezeho umunsi ku wundi bitazajya abigucika. Uyu mwana yitwa Manishimwe Gilbert, afite imyaka 13, ngira ngo ni umwana wavumbuye n'uwitwa Faustino. Yamuvumbuye ahitwa Kibeho ubwo yari yagiye gusenga. Faustino aramuganirije avuga urutonde rwa Pera, avuga urutonde rwa Reyo, abantu baravivura. Ngira ngo ikigano cya mbere ashyize benshi bagiye bakomanta bavuga ko uyu mwana afite impano. Yewe icyo gihe yaje kuba natangaza ko akunda uwitwa Rugaju Rigane. Uwitwa Faustino ageze ubutumwa kuri Rugaju Rigane, Rugaju Rigane arafashwa, bituma akunda uyu mwana, bituma amwiyumvamo, bityo hafatwa decision yo kujya kumusura. Ni ukuvuga ngo bagiye kumusura, Rugaju Rigane aganira n'uyu Gilbert ndetse na Faustino bakomeza kuganira. Rwose umwana akomeza kubereka ko afite impano idasanzwe. So Rugaju Rigane yagiye kumusura adafite gahunda yo kumufasha nk'uko Sengi ari kumufasha, nk'uko yagiye abitangaza mu kiganiro bakoranye. We yavugaga ko azagenda akamureba akaba yamufasha ariko bidahambaye. Ariko kubwo kugenda aganira n'uyu mwana, akaganira na famiye yiwe, yakomeje kugenda agira amarangamutima n'iki bituma ashyiraho gahunda yo kumusupportinga ku buryo bufatika, ku buryo yahise ashyiraho gahunda hajyaho urubuga rwa WhatsApp na bamwe bashobora kuba bagiye bitanga ubufasha kugira ngo Manishimwe Gilbert ashakirwe ishuri ry'ahantu heza, akomeze akurikirane amasomo kugira ngo nanaba umunyamakuru azabe umunyamakuru yarize ahantu heza. Manishimwe Gilbert yashakiwe ikigo kuri Collège Doctrina. Ni ikigo cyitwa Collège Doctrina, ni ikigo kiri mu Karere ka Gasabo, umurenge wa Ndera. Ngira ngo Manishimwe Gilbert yageze no ku kigo. Manishimwe Gilbert mu kiganiro ajyanye n'uwitwa Faustino ndetse na Rugaju Rigane yafashe ikipe ya APRFC yose, agaragaza uburyo uwitwa Thierry Froger yakoresha kugira ngo asezerere ikipe ya Pyramide. Afata ikipe ya Rayon Sports atanga analyse kuri yo kugira ngo uwitwa Yamenez Rifani abe yasezerera ikipe ya Al Hilal Benghazi. So nibyo tugiye kuba tuganiraho, tubive imuzi n'imuzingo, ubundi wumve ubuhanga bw'uwitwa Manishimwe Gilbert. Nyemerera iki kiganiro ucyumve, ngira ngo Manishimwe Gilbert uramwumvise, wumvise uburyo yatangiye kumenyekanamo biturutse kwitwa Faustino, Rugaju Rigane agashyira hakiwe, n'abakunzi ba Rugaju Rigane na Faustino ndetse yewe n'uyu mwana muri rusange, dore ko abenshi bagiye bamukunda. Ndagenda nanababwira amwe mu magambo akomeye witwa Rugaju Rigane yabwiye Manishimwe Gilbert. Yafashe ikipe yape aravuga ati, gendi ndi uwitwa Thierry Froger mwiza munahashyira Pavenzira, kuri kabiri nkashyira Fitina Omborenga, kuri gatatu nkashyira Christian mu mutima wa Adefase, hagati nkashyira uwitwa Yunus ndetse n'uwitwa Benjamin Salomon Ibanga. Ngabo abakinnyi nakoresha inyuma, mu gihe hagati nahashyira uwitwa Tadio Luang. Ariko Tadio Luang agenda agaragaza ko nyuma yuko injinia aje kuba asa nkurihagarika, ibintu bikugenda bigenda neza n'umwana ufite udukoryo ku busesenguzi bwiwe. Bati nyuma yuko yumvise turi kumwita injinia, ntabwo akibifokasingaho cyane, byanatumye atangira kuboneka mu kibuga, naho ubundi yishyiragamo ibye bya injinia, kandi kubaka ntaho bire no gukira gute no gukina umupira. Mu gihe yakongera agashyiramo uwitwa Ruboneka ndetse n'uwitwa Shaibub, kuri karindwi akashyira Baka, 11 akashyira Apam Asong, kuri atake akashyira Nshuti Inosa. We yagaragaje ko kuri atake yashyira Nshuti Inosa aho kugira ngo ahashyire Vigita Mbawoma, agaragaza ko Vigita Mbawoma ntabwo akora muvoma, we ni umukinnyi ukomeza uhagaze. Mu gihe Nshuti Inosa iyo afite umupira ashobora gucenga umukinnyi umwe wa batatu, kandi akaba anafite imbaraga yakora ibitandukanye n'uwitwa Vigita Mbawoma. Utige ntabwo Vigita Mbawoma namushyira imbere, kubera ko
yagendaga agaragaza uburyo Vigita Mbaoma bamushyira mu kibuga bitwaje ngo ni umunyamahanga, bitwaje ngo bamuguza amafaranga menshi, kandi mu by'ukuri uwitwa Manishimwe Djibril akavuga ko we bitewe n'uko yamubonye nta nubwo yakagombye kuba agikandagiramo. Ngabo 11 uwitwa Manishimwe Djibril yaje kuba apanga, akavuga ko ari kuwitwa Pamu Asongwe mu ya 45, Deni Barafenda cyangwa se Mugisha Djibril nawe agakina indi minota 45, agaragaza ko uwitwa Mugisha Djibril yagiye mu kibuga agahindura byinshi, kandi nyago koko mwaramubonye ku mukino wa APRFC ndetse na Pyramide yagiyemo ubona ko ahinduye byinshi, gusa Tsiriforoje yamuhaye iminota mikeya. Iyo aza kumuha 45 y'igice cya kabiri nk'uko Djibril abivuga pe, byarashobokaga ko APRFC yari gutsinda igitego. Ngabo abakinnyi 11 witwa Manishimwe Djibril yagaragaje ko uwitwa Tsiriforoje abiyambaje hari icyakorwa, ikindi kandi APRFC igakina na confidence, ikaba yakina isa nkikora ama counter-attack aho kugira ngo ifungure umukino ijye gukina imbere, hoya yakina isa nkifunzemo ariko inacungira ku ma counter-attack kugira ngo ibe yabasha gutsinda ikipe ya Pyramide yo mu Misiri. Reka tujye ku ikipe ya Rayon Sports. Manishimwe Djibril yageze ati ikipe ya Rayon Sports ntizirarenge ivuge ko kuba yaratsinze igitego kimwe twakwita ko yagitsindiye hanze cyazatuma ibimambo yo kuba yakomeza. Yavuze ko Rayon Sports yakinnye na Al Hilal Benghazi, ariko ni Al Hilal Benghazi yagiye mu kibuga abenshi bari gutekereza kuri bagenzi bo bari kugenda bitaba Imana bo mu gihugu cya Libya. Manishimwe Djibril akagaragaza ko bara bakinnyi urebye umupira bateye n'ibibazo barimo mu gihugu cya Libya, murabizi Libya abaturage bari kugenda bapfa ku bw'umuyaga mwinshi uri kugenda usenya amazu n'iki, urumva iyo ni situation mbi barimo, bityo bagatera umupira nkuriya bisobanuye ko badakwiye kuba bagira gute abakinnyi ba Rayon Sports bakwirara ngo bumve ko baranganyije kimwe kuri kimwe bakomeje. Oya, utahubwo bo nibatuze bakina umupira bashakishe ibitego, bashakisha ibitego bajye mu kibuga bashakisha insinzi aho kugira ngo bizere kuvuga ngo banganya ubusa kusa, kuko birashoboka ko no ku munota wa nyuma barya igitego. Ngira ngo hari abakinnyi 11 uwitwa Menizirifani yakinishije ubushize koko babikoze, uwitwa Kizimana Adolphe yaje kubavunika ariko kubwo kwitangira ikipe ya Rayon Sports. Umukinnyi washyizwe mu kibuga rwose yaje kuba anantangaza agiye numvuga ko atakagombye kujya umuntu witwa Musa Esenusi, nibaza impamvu umuntu w'umwataka ashobora kujya mu kibuga akavamo nta n'amashoti abirateye mu izamu, kuki atashyizemo Charles Ba? Ntabwo byoroshye kabisa. Manishimwe Djibril akagenda agaragaza ko uwitwa Mitima Isaac ari umukinnyi mwiza cyane ushobora gufata umupira agashakisha uburyo awudomokana akajya imbere gushaka n'ibitego, kandi ari n'umudefenseur agenda agaragaza ko ari ku rwego rwiza cyane kabisa. Yagiye agaragaza ko ikipe Rayon Sports ikigomba guharanira ari ugutsinda kurusha uko yavuga ngo igiye kudefenda ubusa ku busa yiringiye ku gitego kimwe kuri kimwe yanganyije na Al Hilal Benghazi, kuko yagiye agaragaza ko Al Hilal Benghazi no ku munota wa nyuma yagutsinda igitego nk'uko ejo bundi yabikoze, murabizi ko yatsinze igitego Rayon Sports ku munota wa 85. Urumva ko umukino wasaga nk'uwarangiye ikipe Rayon Sports yizeye kuba iri butahane insinzi y'igitego kimwe ku busa. Manishimwe Djibril rwose ni umwana w'umuhanga cyane, ni umwana w'umuhanga cyane uzi gusesengura. Uwitwa Rugaju Rigani yamubwiye amagambo akomeye, yamubwiye ati Manishimwe Djibril uri umwana w'umugisha. Rugaju Rigani yamubwiye ati mfite abana benshi bagiye bankomangira abifuza ko hari ibyo nabafashamo pe nkabahakanira, banazaga kuri Arabi kundiba nkabahakanira, ariko wowe narakubonye numva ndakwishimiye mbona impano ufite bityo bituma mbikurikirana. Agenda amugaragaza ko ari umwana w'umunyamugisha, ariyo mpamvu adakwiye gupfusha ubusa impano ye, ariko nk'umuntu ugiye kwiga agomba kujya sesengura imikino yo mu kigo, ntavuge ngo agiye gukaruta ngo ajye kureba ngaho areba agapira, oya akajya mu kigo iby'imipira akazajya abijyamo muri vakansi. Rugaju Rigani yamuhaye impanuro pe, amugaragariza ko yakunzwe n'abayobozi b'ama ekipa akomeye by'umwihariko nko muri APR Rayon Sports ndetse n'abantu b'abacuruzi bakomakomeye. Agenda avuga ko ayo mahirwe akwiye kuyabyaza umusaruro agakurikirana isomo, murabizi ko amasomo burya akenshi wayatsinze n'ibindi abitsinda. Ibyo kuvuga ngo agiye gushakisha uburyo akaruta, amubwira ko adakwiye kwishinga abana bo muri Kigali kubera ko abana bo muri Kigali akenshi baba bacanye ku maso bashobora kuvuga bati ducanga bakamurangaza n'iki n'iki. Yahawe impanuro kabisa n'umubyeyi we kabisa, yaje kuba amuhimana umubyeyi we anashimira Rugaju Rigani ndetse na Faustinho ndetse n'abantu bagize uruhare mu gufasha Manishimwe Djibril, yewe anashimira umukuru w'igihugu kubw'umutekano igihugu cy'u Rwanda agifite.
cyari ikiganiro cyiza cyane natwe tubavuga duti reka dushakishe bimwe by'ingenzi mu byo baganire tubahereze nka Uwezo TV show mabizi ko tubahereza amakuru agezweho ari update ngayo ngo kurumva ko kubafana ba APRFC mani ishimwe Gilbert yabahereje lineup 11 ashobora kuba babanzamo kandi bagahesha APRFC insinzi no mukino wa APRFC ugomba kuba kuri wa gatano ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 9 no mukino uzabera mu gihugu cya Misiri no mukino wa Rayon Sports uzaba ku itariki ya 30 ni kuwa gatandatu mu gihugu cy'u Rwanda ibiciro bya Rayon Sports byamaze kuba binashyirwa hanze ahasanzwe ni 5,000 mu gihe ku munsi w'umukino bizaba ari 8,000 ahasakaye ni 10,000 ku munsi w'umukino ni 15,000 VIP ni 25,000 ku munsi w'umukino ni 30,000 mu gihe muri VIP ni 50,000 ku munsi w'umukino nabwo ni 50,000 ngibyo ibiciro by'ikipe Rayon Sports ushaka kunyarukira kuri stade ngo urebe umukino wa Rayon Sports ndetse na Al Hilal Bengazi Rayon Sports isabwa gukora ibishoboka byose kugira ngo ikomeze pe kuko ni ifite amahirwe menshi ugiranyije na Al Hilal Bengazi Rayon Sports isabwa kunganya ubusa kugusiga gukomeza Rayon Sports isabwa gutsinda umukino igakomeza nukunganya ubusa kubusa cyangwa gutsinda umukino inganyije 2-2 yataha kuko Al Hilal Bengazi yabitsindiye ibitego byinshi hanze Rayon Sports urumva ko ifite amahirwe menshi mu gihe Al Hilal yo isabwa gutsinda cyangwa kunganya ibitego biri hejuru ya kimwe mu gihe APRFC isabwa kunganya kimwe kuri kimwe cyangwa igatsinda umukino urumva ko ama equipe yo mu Rwanda aracyafite amahirwe yo kuba yakomeza so reka dutegeze turebe ni TJ tura muzika channel no Uwezo TV dukomeze twifurize amasomo meza amana ishimwe Gilbert tunashimire Rugaju Urigani ndetse na Faustinho bakomeje kumutiza umurindi bakomeje kumusupportinga muri buriki mwe